umudamu yitwa Lucy Graham, umugore wa Billy Graham, yaravuze ngo ni igikorwa cyanjye gukunda no kwita ku mugabo wanjye, hanyuma ni igikorwa cy'Imana mu guhindura umugabo wanjye. Ariko abagore bashaka kubikorera byombi icyarimwe. Ntabwo Bibiliya yemera ko umugore ategeka umugabo ko yitwara, ntabwo ari byo. Ni ikintu utanashobora. Imana niyo ubyara umwana udafitiye amasezerano, ukabyara umwana utazafasha kumenya impano ye n'umuhamagaro we, uzaba ubyaye umwanzi w'igihugu, uzaba ubyaye umwanzi w'umuryango, uzaba ubyaye umwanzi wawe. Murashankunda? Umuhungu wacu wa mbere ururimi rwe rw'urukundo ni tushe, no gukogwaho, ndaza kubigarukaho. Yajyaga mpobera ntande kure vuba, nkajya nibaza uyu muhungu ameze ate. Kumbe nigo rurimi rwe rw'urukundo. None ntuzi n'ururimi rw'urukundo rw'umwana wawe. Iyo umuhaye kawunga bumva uri umuntu w'umumama. Singe wahera. Umunsi Sara yakira abamarayika na Aburahamu, iyo urebye ukuntu ikiganiro cyagenze, communication, ubona yarazi gukominika neza. Abagore benshi bakominika nabi, baganira nabi. Kubera iki? 95% umugore agizwe n'amarangamutima. Hanyuma ayo marangamutima igice cy'ubwonko cy'amarangamutima n'ahafatirwa ibyemezo, ku mudamu birafatanye, ku mugabo biratandukanye. Hanyuma umudamu iyo yabuze ahavugira bya bintu byinshi akabura habivugira, uzi ikintu kiba iyo bisohoye bimera nka bombe ituritse, abisohora nabi. Kandi abagabo uko baremye bahunga amahane. Iyo umuturikirijeho bombe ahita guhunga, ashobora kuguhungira muri telefone, akajya ku mbuga nkoranyambaga akomeza gusikororinga yicaye aho, cyangwa ashobora guhungira mu bandi bagabo, ashobora guhungira mu kabare, ashobora guhungira ku mugore uvuga neza. Kubera iki? Ni ikibazo cya communication. Nta mugabo n'umwenzi yihanganira amahane y'umugore, nta n'umwe, keretse yakijwe cyane afite umwuka w'Imana mwinshi. Hajya wowe kominika gute? Bavuga ntibavuga. Nawe mutekereza ko umugore ashobora kuba atazi icyo ashaka kandi agashaka kugikemura, nawe atakizi. Umunsi umwe nawe n'umudamu muri koridoro, ngiye kwitaba abashyitsi baje, hanyuma turabisikana, ndagenda, ngarutse arambwira ngo rega ngo ngiye ngo nibwiraga ko ugiye kumpobera ngo hanyuma uncaho. Ntiyabinsabye ngo mbimwangire, ntiyampobere ngo nange, yibwira ko. Umuzi ibintu mwibwira batigeze bababwira. Kandi ibyo bintu wibwirwa uhita ubishinja mugenzi wawe nk'aho ari ikosa utarigeze unabimubwira. Nibwira ko atankunda, nibwira ko ataheruka kunsohokana, nibwira ko. Uzavunika gusa, uzavunika. Aburahamu na Sara bari bazi gukominika. Hanyuma icya 9 yatangiwe ubuhamya n'umugabo we. Mwibuke mu Migani 31 umurongo wa 29-30 haravuga ngo umugabo we arahaguruka akamushima, akavuga ngo abagore bagenza neza ariko bo barusha bose. None iwawe uri gutangirwa ubuhe buhamya? Iwawe uri gutangirwa ubuhe buhamya? Hanyuma ubuhamya abandi bagutangira bwo tube tuburetse, wewe ni ubuhe buhamya witangira? Ni ukuye kuri ku mutima wawe? Ni ubuhe buhamya wowe witangira? Kubera ko umutima ntujya ruswa, umutima ubuze ukuri. Wowe ni ubuhe buhamya witangira? Hari ubwo abana bagutangira, murebe hano, nta muntu n'umwe yibona hano, kese iyo ukoresheje miriwari mu bitugu nta muntu n'umwe uhabona. Hanyuma iyo ushaka kuba umuntu mwiza, wemera abakureba mu bitugu ko bakubwira uko bakubona. Halo, abakureba hano bakwiye kukubwira uko bakubona.
nagiye mbona abantu b'abanyamahane avuga ngo ngende umunyakuri ngo mvugisha ukuri. Yego, ashobora kuba avuga ukuri kutavuganye ubugwa neza, ibyo bavuga byari ukuri ariko uburyo yabivuzemo bidashobora guhesha umugisha ababyumva. Ni ubuhe buhamya bagutangira? Ushobora kuba utazi n'uri we mbere yuko bagutangira ubuhamya abandi. Ikintu cyo nzi, abagore benshi barasambana, ariko impamvu ibatera gusambana sinavuga ngo iri ukuri, ni ibikomere by'ibyo bahuye nabyo mu rugo. Ni afite umugabo useka ari uko yibagiwe, afite umugabo udakominika, kandi amatwi y'umugore arafunguye kugira ngo yumve ibintu byiza. Iyo agize ibyago rero akagwa ku mugabo uvuga neza, ashobora gusambana cyangwa amarangamutima yagakatirayo, ugahora wumva utegereje kumva utwo tuntu twiza. Ibyo bintu byose ni ibyo kwitondera. Abandi babaye mu rugo barazinze, baragiye, ariko umutima, amaguru gusa atarakurikira umutima, ariko umutima warahukanye. Abandi babayeho bicuza impamvu bari muri urwo rugo kubera ibyo yahuye nabyo mu rugo. Abandi babana n'agahinda gakabije kandi bari mu rugo, basigaye bibagirwa, basigaye umutwe ubajya. Hano ameze nk'uwikora ibiro 50, igifu kiramujya, impyiko zitangiye kugira ibibazo, insuline itangiye kuba trouble, umubiri utangiye gucika intege. Kubera iki? Yikoreye ibintu muri we atabonye uko asohora. Ni ubuhe buhamya wewe witangira ubaye umunyakuri? Ni ubuhe buhamya witangira? Cya 10 navuga kuri Sara, twamushimira, yari umuntu azi kuzuza inshingano. Sara yari umuntu azi kuzuza inshingano, tugiye kuzigeraho mu kanya. Ikindi cya 11, Sara yari afite equilibre mu byo akora. Equilibre, reka mfate mu rugo yenda. Mu rugo hari tugomba kugira equilibre mu bintu bitatu. Ugomba kumenya umwanya w'urugo, ugomba kumenya umwanya w'akazi, ugomba kumenya umwanya w'amasengesho no kubana n'abandi. Iyo udafite iyo equilibre ntabwo ushobora kubaka urugo runezerewe, urugo ruryoshye, ntabwo byashoboka. Ndi kumwe na mushumba hano, araza kumbabarira urugero ngiye gutanga. Ibaze ku rusengero iyo bateguye amasengesho y'iminsi 40, abantu bakajya banyura ku rusengero buri munsi mu minsi 40, kandi ukajya uhava saa 4 saa 5 y'ijoro, kuko niba ukora imirimo mu rusengero uzahava nyuma, birumvikana. Mumbwize ukuri, uyu muntu umaze iminsi 40 azamenya homework y'abana, azamenya ibyo abana bariye, azamenya isuku yo mu rugo. None si Imana ishobora gusenya urugo ikarusenyera mu rusengero? Hari n'abashumba bategura iminsi 120 batitaye. Nutagira ubwenge ngo ugire equilibre, umenye ngo nzasenga iminsi iyi, nzabana n'abana iki gihe abana bazakira gutabwa, bazajya bimva nk'abatawe. Dufite rero abagore bahungiye mu rusengero batahava. Kumbe si ugukunda gusenga, ni ihungabana, niho gusa yiyumva neza, kubera ko umugabo n'undi ntamubona cyangwa se avuga nabi, ariko hano ho bavuga neza, agahita ahungira mu rusengero ntiyibuke ko afite urugo. Hari abandi bagiye gushaka ifaranga ku kiguzi cyose bisaba, ntiyibuke ko afite urugo. Niba utafite equilibre muri wowe, urugo ruzasenyuka, ntabwo ruzabaho runezerewe. Ngiye kubabwira inshingano 5 z'abadamu. Inshingano ya mbere y'umudamu ni umufatanyabikorwa n'umugabo we. Itangira igice cya mbere umurongo wa 28 haravuga ngo Imana ibaha umugisha. Imana irababwira ati, mwororoke, mugwire, mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo,
mutwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Imana iha umugisha Adamu cyangwa ibaha umugisha bombi. Umugore ni umufatanyabikorwa n'umugabo. Itangiriro 1:28 ni umufatanyabikorwa. Hari abantu rero biyumva nk'aho ari abakozi mu rugo, akiyumva nk'umuntu uri munsi y'umugabo, ntabwo yifata nk'umufatanyabikorwa. Umugore ni umufatanyabikorwa n'umugabo mu kubaka urugo. Inshingano ya kabiri, umugore ni umufasha. Itangiriro 2:20 haravuga ngo uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishamba zose, ariko umufasha umukwiriye yari ataraboneka. Umufasha umukwiriye yari ataraboneka. Ijambo umufasha rivugwa inshuro 21 mu isezerano rya kera, kandi inshuro 16 rivuga Imana nk'umufasha. Muri Bibiliya handitse abafasha babiri gusa. Umufasha umwe ni Imana, umufasha wa kabiri ni umugore. None mu mbere abanyakuri, ufashwa n'ufasha ukomeye ninde? Ufasha. Kuki mwifata nk'abantu baciriritse? Ko muri abafasha kubera iki mwifata nk'abantu baciriritse? Muri Bibiliya abafasha ni babiri gusa, ni Imana n'umugabo n'umugore. Umenye umwanya ugomba guhagararamo, ntabwo wakwifata nk'umuntu uciriritse. Imana yarakwizeye kugira umufasha. Imana yarakwizeye kugira umufasha. Hanyuma umva rero ikintu kigoye, ni ukwitwa umufasha utazi icuri bufashe. Halo, murebe hano. Ni iki Imana yagutumye gufasha muri ruya rugo? Uzi gufasha icyo bivuze? Ni uguhagarara aho mugenzi wawe afite intege nke. None wowe kuko utazi ko uri umufasha, ubayeho utunga urutoke gusa. Ntugira gutya, kubera kuvuga gutya. Nyine niba kugaragarije intege nke, ugomba guhagarara muri izo ntege nke. Ngiye hari ibintu twabonye na madame atazi gukora, ariko nyuma yo kubimwigisha ubabikora neza kundusha, kandi namwigije tudashwanye, kubera ko nagomba guhagarara hafite. Ngiye ndumu melancholique, we n'umuflegmatique. Abaflegmatique bakora ibintu neza ariko gahoro, yani bafite flegme mu maraso, ibintu bikururuka. Uyu muntu rero utamufashije ngo uhagarara hafite intege nke, ibintu ntabwo byakuzurira isaha. Tugomba kumenya niba uri umufasha, niki waje gufasha, nizihe ntege nke z'umugabo. None se umuntu agira uko afite intege nke ugerekeho no kumucira urubanza, ntabwo uba wujuje inshingano zawe. Imana idufasha mu ntege nke zacu, nangwe tugomba guhagarara mu ntege nke za bagenzi bacu. Hanyuma mwibuke ko umufasha nyine ari umuntu w'agaciro kanini. Muzi umugore udahagaze mu mwanya wo gufasha umugabo ukuntu Bibiliya imwita umugore ukoze isoni. Umugore ukoze isoni, cyambere ntiyubaha umugabo, ahorana ibyo anenga umugabo, aramusuzugura, amugereranya n'abandi bagabo, amuvuga nabi mu bandi, amuvugisha nabi yari mu bantu. Reka mbabwize ukuri, nubwo umugabo wawe yaba adakijijwe, atari umukristo, Bibiliya ikubwira uko ugomba kwitwara nk'umuntu yakijijwe. Pawulo yaravuze ngo umuntu ufite umugabo utizera wakaba yizera, niyera imbuto umugabo ashobora guhindurwa n'imbuto umugore yamwereye, kandi n'abana nta kibazo bazagira. Mbabwira akantu mperuka kunguka vuba. Abagore benshi bakora akazi kabo nako Umwuka Wera. Yesu yaravuze ngo umwuka naza azatsinda ab'isi, abemeza ibyaha, amateka no gukiranuka.
umwuka ni wowe wenyine ushinzwe kwemeza abantu ibyaha. None wewe wabaye umwuka wera ryari? Wowe akazi kawe ni ugusenga, ni ukumwerera imbuto, ariko kwemeza umuntu ibyaha ntabwo biri mu nshingano zawe. Ni gute ushaka gukora akazi kawe n'ak'umwuka wera? Umudamu yitwa Lucy Graham, umugore wa Billy Graham, yaravuze ngo ni igikorwa cyanjye gukunda no kwita ku mugabo wanjye, hanyuma ni igikorwa cy'Imana mu guhindura umugabo wanjye. Ariko abagore bashaka kubikorera byombi icyarimwe. Ntabwo Bibiliya yemera ko umugore ategeka umugabo ko yitwara, ntabwo ari byo. Ni ikintu utanashobora. Imana niyo yashobora umutima w'umugabo w'umunyafurika gusa, kubera ko turabizi ko tugira imitima itoroshe. Inshingano yindi y'umugore ni ukuganduka. Petero wa mbere 3:1-2 haravuga ngo namwe bagore nuko mugandukira abagabo banyu, kugira ngo nubwo abagabo banyu batumvira ijambo ry'Imana bareshwe n'ingeso nziza z'abagore babo, nubwo baba ari nta jambo bavuze, babonye ingeso zanyu zitunganye zifatanije no kubaha. Imana igusaba kumugandukira, ntigusaba kumutegeka uko yitwara. Imana igusaba kumugandukira, ntigusaba kumutegeka uko yitwara. Inshingano ya nyuma, umugore ni umwubatsi w'urugo, ni umwubatsi w'urugo rwe. Umugore w'ubwenge yubaka urugo rwe mu bice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Iyo hari igice cubatse nabi muri bya bice bitatu, umugore aproduiza abana batari beza, donc umusaruro atanga ubutanoze. Ni bimwe navuze nyene, umuha minervare ukamuha ibiryo, hanyuma ariko ukaba udashobora gufasha amarangamutima ye, amahitamwe mu bwenge bwe, udashobora kumuhuza n'Imana. Umugore utubatse neza ahinduka ukoze isoni muri rusange. Imigani 14:1 haravuga ngo umugore w'umutima wese yubaka urugo, ariko umupfu ubwe ararusenya. Mu ishuri babigishije ko umutima wakira amaraso mabi ukayahindura meza. Ubu mpagaze hano nkakubwira ngo uzakira ibintu byiza gusa ku mugabo, naba ngushutse. Uzamwakira yahombye n'igihe yungutse, uzamwakira yasetse n'igihe atasha adaseka, uzamwakira avuga neza n'igihe avuga nabi. Inshingano y'umugore ni uguhindura ikibi iciza. Niko kazi k'umutima, nico cyanditswe gishaka kuvuga. Hanyuma ndashaka kubabwira ibintu bitanu abagabo bakunda. Ibintu bitanu abagabo bakunda. Ariko ubundi kubera ko umwanya mutahamagaye abagabo, yegeje tuzaba turi kumwe n'abubatse bose, abagabo n'abagore, ariko nari kunezeguye mpura n'abagabo bonyene pe, ariko ntaco bitwaye nanone. Reka mbabwire iby'abagore bakunda, hanyuma abagabo bazamenya ari iby'abagore bakunda. Murakoze. Abagabo bakunda ibintu bitanu. Icambere, bakunda gushigikirwa. Abagore mu ntege nke bagira harimo guca intege. Ntabwo nzi impamvu bamera gutyo, ariko bakunda guca intege. Urabona abagabo tugira ingeso yo kurota ibintu birebire, ibintu binini. Kugura imodoka nta n'igihumbi mufite, kubaka inzu nta n'ikibanza. Mbese ubu ushaka nyene ikintu kigaragaza ko umuntu ari umugabo, ni ukuba atekereza ibintu nka bene ibyo. Noneho umugore agatambwira ngo ariko nawe wipasa muremure. Ibyo bintu byose byashoboka. Bumwangije we, bumwangije. Umugabo nubwo yaba ari mu mafuti, ashaka umuntu umushigikira. Hanyuma ubwenge rero, ubwenge muzi ahantu buri, ni ukugendana nawe ukamushigikira muri ibyo bintu tumva neza, hanyuma ukazaca inyuma uburyo ubikosora kandi utabanje gushwara. Nase kambabaza, ubu Yesu we tumukurikira ibintu bye byose turabyumva. Halo,
ibintu bya Yesu byose turabyumva. Ubu nta muntu ari hano yicaye afite amasezerano amaze imyaka yatinze gusohora kandi ntaragusobanurira n'impamvu, ariko nyene utegetswe kumvira, nta kindi warenza. None se tugomba gushigikira, kwiga gushigikira. Umugabo ashobora kuba akunda umupira akarara kuri televiziyo areba umupira, ugatumubwira ngo ariko nkawe wabaye ute, ngo wagiye uza tukajya kuryama. Mbega ubwenge buki! Iyo uzi ubwenge uraza ukicara iruhande rwe, ntuza abakinnyi mu mupira, nta n'amakuru ufite ku mupira, hanyuma yishimukishimana nawe, washaka gusinzira ukamusinziriraho, ariko ntumusige wenyine muri salo ngo ugerekeho no kumucira urubanza. Nabona umwicaye iruhande kabiri, ubutaha azahita ahaguruka mujye kuryama. Ariko nutangira kumutuka ko akunda umupira akabya n'ibindi, azahita aguhunga ajya kurebera mu kabari. Abagabo bakunda gushigikirwa. Icya kabiri, bakunda icubahiro, kukinganisha hafi n'Imana. Abagabo bakunda icubahiro, kukinganisha hafi n'Imana. Hanyuma nta mugabo n'umwe ashobora kwihanganira ko umugore avogera icubahiro cye, ntibibaho. Genza abagabo babaye ibiremba kubera ko umugore aramubwira ngo urimbwa ntacu maze, agahita abe ikiremba kuva uwo munsi, kubera ko mu mutwe w'umugabo ntibikwigwamo. Icya gatatu, abagabo bakunda gushimwa, bakunda gushimwa. Abagabo bakunda gushimwa. Ibyo ari byo byose, nubwo ataba ashoboye byinshi, hari ibyo yagerageje ukwiye kumushimira, ubikoze waba ukoze. Icya kane, abagabo bakunda serivisi, gukorerwa. Ndashimira abantu bari kunkorera higiriya, urumva nyine hari ukuntu bari kumpakeya ibiryo byabo bikavugana n'umutima kuruta igifu. Hari ukuntu bazi kubikora neza. Reka mbabwize ukuri, abagabo bakunda serivisi, bakunda hashashe, bakunda imyenda itunganije, bakunda ko ahantu hasa neza. Abagabo bakunda serivisi. Hanyuma icya gatanu, abagabo bakunda imibonano mpuzabitsina, gukora sex, kuruta abadamu. Mutekereze ko abagabo bakunda imibonano mpuzabitsina 70%, mu gihe abagore ari 20% kandi mu gihe c'uburumbuke. None mwabadamu bezamwe, mumpurize umuntu ari kuri 70 n'uri kuri 20 bazahurirahe? Halo, bazahurirahe? Kandi gukora imibonano mpuzabitsina ni igikorwa c'ubumana, ariko ikorwa gute? Ku badamu hagati y'imyaka 25, reka dufate mwebwe mwashatse kera, ariko hagati y'imyaka 25 na 45 nico gihe ciza ku mudamu cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Iyo menopause yatangiye, bamwe barakonja, agahora n'imbeho n'ibikoti, agahora yifubitse kubera ko muri we haba habayeho nyene ihindagurika ry'imisemburo kubera menopause. Abandi nabo ahora n'icunzwe, agahora yihanagura ibyuya kandi abandi bose bifubitse. Ico gihe rero cyambere gipfa bwa mbere ni imibonano mpuzabitsina, ico cyambere gipfa. None niba utarimo kuyikora neza mu gihe ugifite agategeye, mu gihe bikikunejeje, uzabikora muri menopause. Hanyuma abantu imibonano mpuzabitsina ipfa kubera impamvu nyinshi. Ushobora kuba uri muto warafashwe ku ngufu, ico kikakuzanira kwanga imibonano mpuzabitsina. Umuntu yafashwe ku ngufu ntashobora kugera ku byishimo bya nyuma, ntibibaho. Ntashobora gukora imibonano mpuzabitsina ngo arangize neza, biragoye. Hanyuma hari abandi nabo bafatiwe ku ngufu mu rugo. Ijoro rya mbere ukora imibonano mpuzabitsina byagenze bite? Nagiye nshingira abantu ku wa gatandatu, ku cyumweru nkumva umwe cyangwa bombi bari mu bitaro. Noneho nkabasangayo nkababaza, ariko ubu mwariho murakinira igikombe, warinze umwangiza gutya ngo bigende gute? Iyo umuntu imibonano mpuzabitsina mu ijoro rya mbere yagenze nabi, ubwonko burakomereka, ashobora kutazishimira imibonano mpuzabitsina ubuzima bwose. Hanyuma hari abagabo nabo badashobora gutegura abagore babo.
akajya muhindukiza gusa bakaryamana, umugore ntiyishimye, ntiyamuteguye. Umva wa muntu ari kuri 20, abagabo ntibisaba kubategura, bahora biteguye, ariko wa muntu ari kuri 20 bisaba kumuzamura ngo umugeze ku kigero cya 50% basi. Ibyo binyurira hano. Agomba kuba yakubwiye amagambo meza, yaguteguye ku buryo wiyumva mu ico gikorwa. Hanyuma impamvu abantu nyine abadamu bakora imibonano mpuzabitsina nabi, ashobora kuba afite amarangamutima akomeretse, ibikomere yenda yakuye iwabo, akagira ibyo yazanye mu rushako cyangwa se ibyo yasanze mu rushako, akagira ibikomere bitandukanye, ntashobora gukora imibonano mpuzabitsina myiza, biragoye. Hari n'igihe akubitana no kwikunda k'umugabo, nyene ramuhindukije, asize undi atangiye kubishaka, undi ahise asinzira. Abagore benshi ndabizi ko bafite ikibazo c'abagabo barangiza vuba, kubera ko OMS yo yaravuze ngo muri iki gihe intanga z'abagabo ziri kugabanuka ku kigero kiri hejuru. Abagabo kubera stress nyinshi barimo kugenda baba ibirembe. Imibonano mpuzabitsina irimo amanyanga menshi. Urugero nabaha, abadamu kubera ko hari ijambo baganiriye n'umugabo ritakemutse, ripendinze ahantu, kubera ko ananiwe, kubera ko yikoreye urugo wenyene, ari umudamu afite umugabo uvuga nabi, ahita ahimba ibinyoma. Yatagwaye iryinyo abagwaye umutwe, yatagwaye umutwe abababara umugongo, ikindi gihe abananiwe ahimba ibintu ku buryo uwo mwanya wevita wo gukora imibonano mpuzabitsina. Hari ibibazo byinshi ku bijyanye n'iyi ngingo, ibindi muraza kubimbwira, ariko ntekereza ko ari ikintu cy'ingenzi gukora imibonano mpuzabitsina myiza. Ubwikorwa mu buryo butatu: ni ukuba mugenzi wawe muri umwe, amarangamutima akaba adakomeretse, hanyuma umubiri bakawutegura. Nibyo bizana gukora imibonano mpuzabitsina myiza. Abagabo rero nimujya mubabwira ko mugwaye n'ibindi, mujye mutekereza ko umuntu ari kuri 70, uko umuhakanira niko ajya kureba intege z'abakobwa hano muri quartier. Kandi Satani yateguye nyene abahora biteguye, ndavuga bikazarangira mugenzi waguye mu mutego. Hari akantu kamwe nshaka kubigisha k'ubwenge, mukwiye kwiga ubwenge nk'ubwa Sara, kumenya gutegura ibirori mbere yo kuvuga ibibazo. Ibyo mvuze murabyumvisha? Kumenya gutegura ibirori mbere yo kuvuga. Mu miterere y'abadamu, iyo hari akantu mutaganiriye gapendinze ahantu katakemutse, na sex irumagara, gukora imibonano mpuzabitsina birapfa, ariko ubwenge buba mu kumenya gutegura ibirori mbere yo kuvuga ibibazo. Esther yahuye n'ikibazo kiremereye cya jenoside, ahita ajya gusenga bwa mbere kugira ngo asabane n'Imana. Imana imuha igikundiro, ahita ajya kureba umugabo amutunga inkoni, aramubwira ngo nsaba icyo ushaka. Ntiyahita asuka amarangamutima aho, aravuga ngo nari ngukumbuye uze kuza ku meza nimugoroba. Ikintu cyantangaje, yazanye n'umwanzi w'Abayuda wabaguze yitwa Hamani. Abadamu benshi ameze nka ekara ya televiziyo mu maso, iyo babaye ubibona hano niyo yishimye ubibona hano. Ntiyagira amarangamutima mabi, ntiyasuka amarangamutima aho, aramubwira ngo nsaba icyo ushaka, aramubwira ngo ntacyo ndi busabe, ahubwo n'ubu sinyuzwe, ejo muzagaruke ku meza. Nabwo agarukana n'umwanzi w'Abayuda. Mbega umugore yari yubatse neza. Hanyuma aho bivugiye byakemukiye rimwe, kubera ko yabivugiye mu mwanya wabyo, abivuga mu buryo buri bwo, ibirori byateguwe. None wowe urafuha gusa, wowe uranga gusa, uhora ubesha utuntu tumeze nka bene gutyo, ariko wibuke ko urimo kubesha. Ashaka imibonano mpuzabitsina 70%. Abagabo benshi barikinisha, ndabizi, ubwo nabo nabanze kujya gusambana hanze. Abandi barara bareba udufoto n'utuvideo, abandi abagabo benshi babayeho nabi kubera imiterere itandukanye. Umugore w'ubwenge rero akwiye kumenya ko ibi bintu bitanu abagabo babikunda. Hanyuma wahita umaze ngo twebwe dukunda bizaza ryari, nyene ko mutabazanye nta kundi. Icyo nagira ngo mbabwire,
abagore nabo bakunda ibindi bintu bitanu. Nimba ishobora nzabivuga hejuru, abagabo bazaba bahari. Hanyuma kugira ngo ibintu byose mvuze ubishobore, ugomba kuba wose neza mu bice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Abantu batuzaniye ubutumwa bwiza, muzababwire bagaruke, barihutaga. Batubwiye agakiza katuzuye. Bamwe bazanye kwihana, nabyo ntibabyuzuza, biruka hose bashinga amatorero, ariko batubwiye kwihana kutuzuye. Niyo mpamvu dufite abakristo batari beza, kubera ko n'ibyitwa kwihana ntibyuzuye. Abandi nabo bigisha healing, ibintu byo gukira amarangamutima. Hanyuma ayo marangamutima, gukira amarangamutima mu mwuka utahindutse, nabyo ntibitanga umusaruro munini. Abandi nabo bazana prosperity, bavuga ibintu byose Bibiliya bayihindura mu buryo bwo gushaka imibereho. Ibyo bintu kimwe gikwiye kuzuzanya n'ikindi kugira ngo umuntu abe yuzuye. Uzi ukuntu Bibiliya ivuga? Iravuga ngo umuntu wese atanga ibyiza abikuye mu bubiko bw'umutima we. Umuntu atanga ibyiza abikuye mu bubiko bw'umutima we. Murebe hano mbabaza, mwese ntimuzi imodoka? Mwese muzi imodoka? Tanka y'imodoka ahantu iri haragaragara, ahantu bashira essence hari ubwo warebera imodoka inyuma ukahabona. Hanyuma iyo essence yashizemwo ubibonera he? Kuri tableau agatara gahita kaka. Munkurikire, ndashoje kwigisha. Umuntu wese agira icyo bita reservoir affectif, agira tanka. Muri iyo tanka bashiramo ibintu bitanu. Umwana arayigira, n'abakuru barayigira. Abantu ba mbere bagomba gushira mwo essence muri iyo tanka. Abantu ba mbere bagomba gushiramwo ikintu uwo muntu azaha mugenzi we ni n'abavyeyi b'umuntu. Ikintu cya mbere bashiramo na magambo y'agaciro. Muzi umukobwa utarabaye inshuti na papa we, akenshi akundana n'abahungu cyangwa abagabo atagamije ikintu kibi, ashaka kuwakuzuza ya vide ya papa. Nta bagore muzi akubwira ngo ngewe ngo abagore bagenzi banjye nta kintu kimwe twavugana, guca kuri abagabo mbiyumvamo. Nta murumva bameze gutya. Mutekereza ko abashaki ni igikomere cyo mu bwana, nta rukundo rwa papa, nta affection ihagije papa yabonye, ahita ajya kwishaka. Iyo aguye ku bagabo babi rero birangira asambanye. Kandi iyi vide y'ukubura papa, nubwo washiramwe abagabo 100 ntihuzura. Ni Yesu wenyine yahuzuza. Muri umuntu yubaka uko yubatse, kugira ngo wuzuze za nshingano zose navuze haruguru, ni ukuba wubatse neza, warabwiwe amagambo y'agaciro. Murebe hano nanone mbabwire, murareba amaso yanyu? Abavyeyi barambwiye ngo mfite amaso mabi ameze nk'intogi zapfubye. Hanyuma mbabajwe n'ukuntu Imana yabahaye amaso meza, abandi nge ikama intogi zapfubye. Urugingo nanga ku mubiri wanjye na amaso. Ibaze. Murakoze, nubwo mwabimbesha nabyemera basi kumukijijwe, ariko ico nagira ngo mbabwire nigo rugingo ku mubiri wanjye numvaga rubifite. Ntabwo mwabonye ko abakobwa bagufi bambara inkweto ndende. Ni iki kibazo? Ntibahawe amagambo y'agaciro. Ntibamubwiye ko ari mwiza. Ntibamubwiye ko ingingo ze ari nziza. Ntibamubwiye ko akora ibintu neza. Uzi kuvukana n'abana bari finyore cyane mu maso, wowe ugahita uvuka udashimishije, bakajya koza ngo nkaho wavutse. Uzi kuvukana n'abana bazi ubwenge mu ishure, wowe wari ukwinginga, bakajya bakoza nkaho wateye uturutse. Uzi kuvukana n'abana bari inzobe, wowe ukavuka wirabura, bakazavuga ngo hajya ngo uyu mwana ni uwanyu, uwo mwana akabyumva.
abantu benshi bafite amagambo yabakomerekeje, hanyuma ugahita ushaka umugabo ukubwira ngo nta bwenge ugira, nta n'igitekerezo kizimugira, nta ciza cakuvaho, nta. Uyu muntu yaba umugore mwiza gute mu by'ukuri? Mumbwize ukuri. Abantu benshi nta magambo abaha agaciro babonye. Twaremwe mu buryo butangaje, buri muntu wese ni ikinege ku Mana, buri muntu wese nta usa n'undi ku isi, uri umuntu udasanzwe. Mwebwe musangwe mwambara teni, meyeri teni yanyu ni igitenge, ni sawa, nibaza ko bifasha n'abahuye n'igikomere c'amaguru mato. Hage bavuga tutuguru twabona ikirida n'uduti, hanyuma ugahita ubikemuzanye n'ibintu bikubura hasi, bitari umwuka wera yabigutegetse ushaka guhisha uduti twawe. Amaguru niba uyabyukiraho bikemera, ufite ikihe kibazo? Abantu benshi ntibabwiwe amagambo yo kubakomeza. Reka mbaho urugero. Umugabo w'umunyafrika umushirira amazi muri dushe, ukamutegurira imyenda yambara n'ifunguro rya mu gitondo, ntakubwire byibuze ngo urakoze. Urakoze ntibazi kuyivuga, ntituzi kuyivuga nako. Hanyuma ukamubwira sheri wambaye neza ngo namazi, kandi ari we wabiteguye. Iyo umuntu atumva amagambo y'agaciro, ntazabona icyaha abana be, ntazabona n'icyaha abandi. Muri reservoir affectif hagomba kujyamwo amagambo y'agaciro ku kigero gihagije. Reka mbabwire ikindi. Imana irema umugabo yamuremye muri Edeni hari akavuyo, inyamaswa zitisa amazina, ishamba ridakoreye, hanyuma afatanya n'Imana batunganya ibyo bintu byose. Ariko mwibuke ko umudamu aremwa yakangukiye ku mutoma uvugitse neza. Urakara ko mu mara yanjye uzitwa umugore kuko wakuye mu mugabo. Kuva uwo munsi amatwi y'abagore arafunguye kugera uyu munsi. Hanyuma ibaze rero kuba ugutwi gufunguye nta kintu kijyamo. Yo, mbega ibintu bibabaje. Icya kabiri, kijya muri ya reservoir ni umwanya w'agaciro. Nigeze kubabwira ngo abagabo bakunda service, bakunda gukorerwa, ariko abagore nabo nka 90% bakunda guhabwa umwanya wihariye wo kuganira, kandi uvuga kuri we, uvuga ubwiza bwe, uvuga ibyo yashoboye, utanenga ibyo adashoboye. Bijya bimbabaza iyo mbonye umugabo agize comment iri negative ku mugore we. Umushumba Rutayisire yaravuze ngo iyo umugore ananutse aba ari minyone, hanyuma iyo yabyibushe cyane aba ari ikibaju. Kirazira kugira comment iri negative, kubera ko niba yarashatse afite mu nda zero, ubwo nabyara 8 azakomeza kugira mu nda zero. Umubiri urahinduka. Kumuha umwanya w'agaciro, umwanya w'agaciro. None si Imana yo kwigitubwira ngo nituze dufate iminsi 3 twihererane nayo. Nayikunda umwanya w'agaciro. Niyo wayimenyereje umwanya wo kuba imbere yayo hanyuma ukabihagarikira babara, ishaka wowe, kandi bibirema intimite, ubusabana. Icya gatatu kijya muri ya reservoir ni ugukogwaho, tushe gukogwaho. Abashakashatsi nibuka neza bari bo bavuze ko umugore akenera gukogwaho inshuro 79 ku munsi. Subiremo, zamure volume. Umugore akenera gukogwaho inshuro 79 ku munsi. Ibaze rero kuba utahana ubukwe n'umugabo akagenda metero 10 imbere yawe nkaho mutari kumwe, adashobora kugufata mu kiganza, adashobora kugukoraho, kandi arigo rurimi rwawe rw'urukundo. Umunsi wagize umuntu ugukoraho ushobora kugarukiraho ukurenga aho wagomba kugarukira. Nico kibaho gusa. Gukogwaho ni ururimi rw'urukundo. Umuhungu wanjye nababwiye ko umuhungu wacu w'imfura ururimi rwe rw'urukundo ni tushe. Yaguhobeye biba biryoshe, we azi guhoberana bitabaho. Nyina guhobera wumva ari wese.
arakonu nabonye ku mbuga nkoranyambaga, nibaza ko namwe mwakabonye, avuga ngo niba uhisemo kumpobera umpobere neza, we kumfata nk'isafuriya ishushe. Hari ukuntu nyine agutega urutugu, bimwe bivuga ngo Imana ikundinde. No, niba umuntu ahisemo kuguhobera naguhobere. Gukogwaho ni ururimi rw'urukundo. N'inka iyo yagaje irishima igakamwa neza, ni gute tutumva ko abantu babikeneye? Kandi ubwo rero ngo turabanyamwuka ngo bahatari ufite ururimi rw'urukundo rutigeze ruhazwa, ufite ikintu wara wifuza mu buzima udashobora kubona kandi gisanzwe gifasha amarangamutima. Urundi rurimi rw'urukundo ni uguhabwa impano, kado ntigomba kuba ari yahatari cyane, ahubwo mugenzi wawe yabitekereje. Nge hari ubwo nyangura nk'ikisi nka sambusa, nka bombo, nkahita mpamagara madamu nkuzaniye ikintu cyahatari, hanyuma ngasanga yiteguye, agahita asanga ni bombo. Ngewe icyo mpa agaciro ni uwo mwanya wo kubitekereza. Umuntu yagutekereje, yabonye ko ubikeneye, afata uwo mwanya ajya kubishaka. Agaciro ntikari mu mpano yaguhaye, kari mu mwanya yaguhaye. Urukundo ruryoha iyo rutari sansinike ku muntu umwe. Iyo ukorerwa ari umuntu umwe, ibintu byose bigahora ari umuntu umwe, biravunana. Hanyuma icyanyuma ari ururimi rw'urukundo ni ugufatanya imirimo. Abagabo b'Abanyafurika turashafite urugendo kabisa. Uzi umugabo utazi no kwimesera ikareso, hanyuma umugore yabyara akajya azifata akazijugunyamwe ahantu, akazategeza ko umugore ava ku kiriri. Uzi umugabo utazi guteka habe n'ikintu na kimwe, Arugero nkunda gutanga, abankurikira ndabizi ko baruzi. Ni umugabo w'inshuti yanjye yagiye mu Bubiligi, hanyuma asanga mu Bubiligi nta bakozi batunga. Icyabaye ni iki? Inzara yari muri umunsi wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu, arambwira ati ngiye guteka. Agiye guteka ashusha amavuta, akoramwe ngo yumve ko yashushe. Gusa ntiyaratetse ifitira. Ibihugu mwitegura kujyamo, nta muntu abyuka bamwegereje utuntu twose. Ibyo babikorera umurwayi wo mu mutwe wenyine. Gufatanya imirimo ni ikintu cy'ingenzi. Nabanye na madamu nyine akora ibintu neza ariko buhoro, hanyuma sinumve nyine impamvu yihuta. Ariko icyaha nakoze cya mbere ni ukumubwira ngo yihuta afite inda y'amezi 8. Nka 2005 niko nibaza, naje Nairobi ngura omo ya ibiro 3 n'igice cyangwa 4 sinibuka. Kuva aho imodoka yansize kugera mu rugo nagendaga nk'ikilometero kituzuye, hanyuma nyitwara mu kaboko ngeza numva akaboko kananiwe. Ijwi rirambaza ngo ibyo biro uwabigushira mu nda waba ucihuta. None kubwira umudamu ngo ntiyihute, nabanje kumusaba imbabazi imbere yo kumusuhuza. Nkunda umwuka wera, azi kumenya utudetaye nka bene utwo. Gufatanya imirimo ni ikintu cy'ingenzi. Ejo nzabigarukaho ku bagabo niba batazahita banyirukana mu iteraniro simbizi, ariko ni ikintu cy'ingenzi ko umugabo n'umugore bafatanya imirimo. Kubera iki? Kuri ubu isi irimo kugenda itandukanya abantu bihugiyeho. Byibuze mufatanye uturimo, mugira umwanya wo gukominika, kuvugana, kuganira no kumufasha. Gufatanya imirimo ni ikintu cy'ingenzi. Bamwe bahisemo kuba ba Marita, abandi baba ba Mariya, ariko ni byiza gufatanya imirimo. Murakoze cyane. Kwigisha nasoje. Umwanya usigaje n'uwo turi buganire. Tugiye kuganira.